Inyama ni ingenzi ku mafunguro yacu ya buri munsi, ariko buriya zishobora kugukora mu gihe cyose waba uziguze ahantu hatizewe. Ahangaha rero akaba ariho The Best Good Harvest Butcher Limited kwa Hasani itandukanira n'izindi busheri zose. The Best Good Harvest Butcher Limited kwa Hasani twita ku isuku n'ubuziranenge bw'inyama zacu, cyane ko tuba dufite n'ibikoresho byabugenewe mu kuzibika neza. Dufite inyama z'amoko yose, harimo inyama z'inka, inkoko, ihene, inkwavu ndetse n'amafi y'amoko yose. The Best Good Harvest Butcher Limited kwa Hasani dukorera Kimironko, imbere y'isoko ku mazu ya Yusa, ahateganye na Equity Bank. Tukagira kandi n'irindi shami rikorera munsi y'isoko rya Kimironko, ku muhanda wa mbere ujya mu Bibare, mu kuboko kw'iburyo, ku mazu ya Tropical Plaza. Ku bindi bisobanuro, uramutse ukeneye kutugana cyangwa ukeneye ko tukoherereza inyama waba uherereye hose, wahamagara nimero ubona kuri screen yawe. Bantu mutegura ibirori, banyamahoteli, banyamaresitora ndetse namwe mukenera inyama nziza kandi zujuje ubuziranenge mu ngo zanyu, mutugane, ubundi muzadushimira nyuma. Good Harvest Butcher, Sheikh Hassan, imirire ni ikintu twitaho cyane. Iya, katurebe episode ya kabiri, Fake Profile. Urebe iyo twasize ari polisi yahamagaje Camila. Umaze umwaka n'igice muri iki gihugu cya Colombia kubera ko wahawe akazi muri Cartagena, uzi usenya urugo rwa Angela Ferrer na Miguel Estevez. आप mister Estevez से मिले। Wahuye na Miguel, murakundana। इनसे शादी कर ली। None ejo nabonye warashyingiranywe n'uyu mugabo David। कोई आपके नाम की fake Tinder Konti yawe ya Tinder hari uwayiganye, ubu uri kuyikoresha yica abagabo mu buryo bumeze kimwe। Uravuga iki ngo mu cyumba? Sex के दौरान ही। Abagabo batatu bamaze gupfa bose bapfuye bari gusambana n'umuntu wiyitirira account yawe wita Lady Velvet। उन तीनों की जान एक ही ढंग से एक ही इंसान मिली। Bose bapfuye mu buryo bumwe, bari kuryamana n'umuntu, ikindi bagapfa bari mu mazi। पर हम आपको कांटेक्ट करेंगे, इसलिए आप शहर छोड़कर Igihe kwa mugihe, ariko ntimwemerewe kuva muri uyu mujyi aka kanya kari kose. Polisi yabahamagara mukadufasha, mukaduha amakuru। कुछ तो है जो ये लड़की हमसे छिपा रही है। Uyu mukobwa ni byinshi atari kurekura ngo avuge, tuzagenda tumenya. Niko umupolisi yavuze. Uri umupolisi aba yabibonye. Perfil falso yo, hari uri kwica abantu, ninde uri kwica abantu kandi akabica mu buryo bumwe? उनके हाथों पैरों पर मिले निशान Bitewe n'ibyari biri ku biganza no ku maguru, उस हिसाब polisi yari arimo अंदाजा है कि वो अपनी मर्जी से बंधे हुए Musaza we bajya kumuzirika bwari ubushake bwe muri pisine, bari babyumvikanye। थी कि आपका भाई किसी किस्म की बीट Ese musaza we yajyaga akora imibonano mpuzabitsina yayindi irimo kuzirikana na twa tumanyeri? Ntabyo nzi। मुझे नहीं पता। Ntabwo nabimenya। ये चीजें बहुत पर्सनल होती हैं officer, मुझे Ibyo ni ibibazo biba hagati y'abantu, ntabwo ugiye nabimenya। Adrian और मैं, हम दोनों बहुत करीब। Njye na Adrian twari inshuti bya hafi, nubwo yari musaza wanjye। मुझे नहीं पता वो ऐसा कुछ कर रहा था। Gusa sinzi ko ibyo bintu yajyaga bijyamo। पता था कि वो अकेला पड़ गया था और वो खुद Sinzi ibyo yakoraga ari wenyine। यहाँ होने वाली थी। 3 दिन पहले ही मेरी उससे बात हुई। Tuvugana iminsi 3 ishize, yari yishimye cyane। जी हाँ। पिछले 18 महीनों में वो आपसे जेल में सिर्फ 3 बार Uri muri gereza mu gihe cy'amezi 18 yagusuye inshuro eshatu। फिर भी आप कहती हैं कि आप और आपका भाई एक दूसरे के बहुत करीब थे। मुझे कुछ समझ में नहीं आया। None ko tuvuga ngo mufitanye umubano wa hafi gutyo? Adrian दरअसल मेरा इकलौता भाई था। इकलौता भाई, पर वो कौन था, क्रिस्टोबाल? एड्रियन के साथ मैं बड़ी हुई हूँ ऑफिसर, और कभी सोचा नहीं था कि हम ऐसे बिछड़ जाएंगे। Urebe baramuhereza। Angela. Angela. Cristobal की बॉडी ले जा चुके हैं। Umurambo wa Cristobal bawutwaye। कोई बात नहीं मामा, मुझे ऐसी बातों की आदत है। Mama, ntugire ikibazo, ndaguma hano। Ubundi kuri TikTok birirwa badusebya ngo famille yacu yaravumwe। परेशानियों के बाद आपने मुझे वक्त दिया, इसके लिए thank you so Mwana, much. wakoze kutwemera kuvugana nawe muri ibihe bigoye. Reka duceho. Iyo ni polisi, baza bakubaza gake gake। कभी भी। Wacyana, ntuzongere gukora ibyo bintu। आइंदा कभी भी ऐसी बात बिल्कुल Ntuzongere kuvuga ibintu nk'ibyo ngo famille yacu yaravumwe, ngo niko bavuga. Mama ifa aravuga ukuri। Content बनाकर लाखों कमा Abantu kuri TikTok binjiza amafaranga menshi kubera kuvuga famille yacu ko twaruzwe ibitubaho। बातें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगी, क्योंकि अब Famille yacu ntabwo igomba gutwara umuntu hagati yacu ngo badusebye kumva। गाड़ी आ चुकी है। Imodoka yahageze, tugende, imodoka yahageze. Abana barakuze ngabo. Mwebwe menya murera amabuye ko mbona abanyu badakura hakurino. चाहता हूँ कि तुम गहरी सांसें लो। Ndagira ngo tuze uhumeke। अपनी आंखें बंद करके माइंड को blank होने दो। Ndagira ngo ufunge amaso, ubwonko bwawe utekereze ibintu bifunguye। ठीक है, वो बताओ। Ubwire ibintu byose uri kubona. Uyaza kureba umuganga umuganiriza mu byo mu mutwe, kuko abatekereza umuhungu bakundanaga abazungu aho kugira ngo usubire kureba umuganga ukamuganiriza। मुझे डर है मैं बेकाबू हो जाऊंगी। Njye ngira ubwoba bwo kubura contrôle. Urasinzira, aje kureba umuganga wo mu mutwe. Iyi uragenda ukaganiriza umuntu, nanjye ufite amafaranga, uraza ukanganiriza, ukambwira ibibazo byawe ngakumva. Uyu mukobwa yakoze ubukwe, ariko aratekereza umugabo umwe, ahora atekereza iki? Niki kigutera ubwoba? किसी भी वक्त Miguel मेरे सामने आ जाएगा और Rimwe na rimwe mbona Miguel की आवाज में बह जाऊंगी। kumwe, numva ijwi rye, impumuro ye। इसलिए मैं उससे दूर ही रहती हूँ। Niyo mpamvu Miguel ngerageza kumuhunga buri gihe। जानता है उसका मुझ पर क्या असर हो। Ariko kuko nawe azi neza uburyo atuma niyumva। Accept नहीं करना चाहती। Ntabwo ushaka kumubona se uburyo atuma wiyumva? सब कुछ बेकाबू होता चला जा रहा है। Hari igihe mba nkeka ko byandenga, nkananirwa kubikontorora. Urabona Miguel akongera akabona isura y'umugabo we, akabona। शादी नहीं टूट सकती मेरी जान। Nta muntu uzasenya urugo rwacu, chérie। दो, तीन, आंखें खोलो कमीला। Gafungura amaso ye, Kamira। ये जो तुम्हारे अंदर बेकाबू हो जाने का डर Ubwo ufite bwo kubura contrôle है, तुम्हें दाविद के साथ भी महसूस होता है? Wigeze ubwumva ukundana n'umugabo wawe? आप ये पूछ रहे हैं या आप Icyo kibazo mbashije ni icy'umwuga cyakiri personal? Atabwo yatekereje Miguel, ngakeka ko bari kumwe yabura contrôle. Nakamuza ati: "Se n'umugabo wawe mwashakanye nawe utekereza ko wabura contrôle?" Wapi, bano baje gushyingura। Angela. Angela, baje gushyingura. Kumbe mu baje gushyingura yararibye abona na Inti abarimo. Inti nawe harashyaga। मेरा Oya, मेरा umugabo wanjye मेरा चैन, मेरा सुकून है। ni umugabo nyine umpa amahoro mu rugo ngatuza, niho hantu mba ntekanye iyo ndi kumwe nawe. Umugabo wo mu gasozi ngakamubuza contrôle, wo mu rugo agatuma atuza, ariko iyo ndi kumwe na Miguel वो passion है। Miguel ni passion, mba numva mwifuza, nawe anyifuza, wumve। साथ रहना चाहती हूँ। Miguel mba numva twaba turi kumwe, ariko none nkumva ndamwanze। हमारे बीच की नफरत ही उस passion को जन्म Nanone nkumva mufitiye umujinya, niwe uri bukurikira nyuma y'ibyaba byose। Chemistry पर भी Mbega iyo uri kumwe na Miguel uba wumva ari we muntu mwakaryamanye. Iyo ndi kumwe na Miguel वो जिसमें एक जान mba numva tumeze nk'aho twabaye umuntu umwe, हमें हमारे आस tumeze nk'aho indi si itabaho, umubiri wacu wabaye umwe. Iyo ndi kumwe na Miguel biba bimeze nk'amateka, n'ahahise hakomeye। और लास्ट कब तुमने उसके साथ Sex किया था। Bityo rukana na Miguel wumva ukeneye ko mwaryamana. Byemerukira na Miguel साल पहले hashize nk'umwaka n'igice nibwo muheruka, सुनसान इलाके के वीरान घर में। Mu nzu itarimo abantu muri Cartagena ni muri Colombia niho duherukana. N'ibindi bya bizo barataye batakibamo. Iryo joro yari ameze nk'uje kunsezera. Uyabonye yitegera amukurikira umupolisi. Mister Inti Valderrama. Inti Valderrama. सकती है। Wategereza ugatura umupolisi, nkeneye kuvugana nawe. फिर आप शायद नहीं चाहते हैं कि आपके एक्स के Ese nagushaka kudufasha mu byerekeranye no kumenya bishe uwo mwahoze mukundana Adrian? Oya, ntabwo mbishaka. Angela hano ni ku kiriyo. Laura, uyu mukecuru yitwa Laura, nawe atuye muri iyi midugudu ya Esmeralda. Wakoze kuza. में दोस्ती तो साथ देते हैं। Iteka wanyiyambaza ufite icyo ukeneye. बेटा। Uyu ni umuhungu wanjye. मुझे अफसोस है कि ऐसे हालात में मिल रहे हैं Santiago del Rio. Bari kubaduye gutyo banyita Santiago. तारीफ सुनी है मैं खुद। Ngeze guhura nawe nakumvishaho ejo nzaza kuri ofisi. जरूरत नहीं है Angela. Ntabwo ari ngombwa kuza kuri ofisi, wabanza ukaruhuka. Uyu barakorana. Vanessa ni umugore we. शुक्र है जब वो मिला तुम पास नहीं थे। मुझे सच में बहुत अफसोस है। Warakoze kuba warabona ku murambo wa Adrian. बन गया था। Njye na Adrian twari inshuti bya hafi. तुमसे कुछ कहा। Ese hari ikintu Adrian yaba yarigeze avuga कि वो किसी kidasanzwe wenda mbere yuko apfa nk'umuntu bakundanaga? दरअसल उसी का Njye yarambwiye ko ari single, nta muntu bari gukundana muri iyo minsi. बात हुई थी। Njye nta kintu yambwiye. वो कहा था वो अपने एक एक्स से मिला था। Ariko njye yarambwiye ngo araza guhura n'umuhungu n'umuntu bahoze bakundana. Yari yambaye. Ntabwo yambwiye izina ry'umuntu bahoze bakundana. कि उस एक्स ने उसे बहुत hurt. Gusa yarambwiye ngo umuntu bahoze bakundana yaramubabaje cyane ku buryo yifuza kujya guhura nawe mbere yuko apfa. Habura gato gapfe. Emmanuel Bruna. Njye banyita Emmanuel Bruna, nanjye mbina. मैं उसे जिम में मिला था। Umusaza twari muri gym, yari umwana mwiza. Imidugudu biberamo. काफी नए पड़ोसी यहाँ मौजूद है। Ndabona hano haraje abaturanyi benshi ndi gereza. कि मेरा भाई आप सभी का दोस्त है। Ntabwo byantungura kuko umusaza wanjye yitaga agira inshuti byihuse. क्यों ना हम एक काम करें, हम जल्दी फिर मिलेंगे और साथ में थोड़ा वक्त बिताएं। Okay, turaza kongera duhure, twibwirane, dusurane, tumenyane neza kurusha. बिल्कुल, thank you. Angela bari kumuba hafi ntabwo imidugudu babamo. Excuse me. Mwe muritse gato nitabe telefone. Hello. Angela Inti बोल रहा हूँ। क्या? Angela, uyu ni Inti, twahura. Inti aramuhamagaye. Bebe, Inti aramuhamagaye ati twahura. Barakwerekera hakora ino. Yo. Ari hano hari icaci inyuma. Ari kwiyuhagira. David. David, hamagara umugabo ni David ra. David. David. Mazi ninde? Ndi mu bwogero. David. David. Baby. चीखना मत। मेरे पास मत आना, मेरे पास मत आना। प्रॉब्लम क्या है? यहाँ क्यों आया? मेरे पास मत आना, मेरे पास मत आना। किसके यहाँ baby? Umva nari ngiye kongera kubona bigeraje kumureba. ये क्यों कर रही Kuki utwara gutyo? मैं चिल्ला दूंगी। Sohoka cyangwa urukare nabi. Kuki unyirukana Kamira? Umugabo waraje. Rikaza bagwe ari kumwe n'umugabo bahoze bakundana. Hano gukundana ra? Babonye igice cya mbere murabyumva. Inti yasabye Angela kubahura. Wibuke harashyaga na musaza we hagashya shira musaza we. लिए आई हूँ। Ndakwiyamye. मैं अपने अंदर इतनी नफरत नहीं पालना चाहती। Ntabwo nshaka gukomeza kwibanda ku by'urwango ngufitiye. खासकर एड्रियन के जाने। Cyane cyane nyuma y'urupfu rwa musaza wanjye. मैं तुम्हें हक कर Numvaga nakuyambiriye. तुमने नहीं। Imana ishimwe kutanyambiriye. यहाँ बात नहीं कर सकते। Ntabwo twakabaye turi kuganirira hano. मेरी बोट में चल के बात करें। Tujye mu bwato bwanjye. Abantu bari guca batanamubona hano. Baby I am sorry, मैं बस शार्ले। Chérie mbare nari ndi koga mugabo avayo. Inti को ढूंढने जा रहा हूँ तो बोट लेकर जा रहा हूँ, ठीक है? Urabizi ngiye gufata ubwato njye kureba Inti ahantu ari. शायद जिस दिन तुम्हें ड्रग किया गया उसने कुछ देखा हो। Ndashaka kubaza Inti niba hari icyo yibuka kuri rya joro bakurogaga. Rya joro umukobwa bamushimuta bagahumeka ibintu akabyuka ari kwa muganga. Ndashaka kujya kubaza Inti. I love you. Ndakunda. मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने। Ntabwo natuma hari umuntu ukubabaza mu bebe. I love you too. Nanjye ndagukunda cyane. Umugore no muri dushe ari kumwe n'umugabo we ariko n'umu ex mu kanya yari hano nimba ari igiti ye. Umukobwa yacecetse yanze kubwira umugabo kumbe kiracyari cya bige. Kuki tumubwiye ko ndi hano? मैं देखता हूँ खुद पर कंट्रोल नहीं कर पा Buri kimwe ubonye mbura control turashize. रहा। ये मेरी फीलिंग्स है, ये ना कोई जिद है। Ibyo nkwiyumvamo ntabwo ari uyirari, ntabwo ari ibindi ibyo ari byose utekereza. Ibyo nkwiyumvamo ni ibya nyabyo. Ngaho. Camila. Kamila turashize. Umukobwa yashize nk'umunsi umwe akoze ubukwe ariko do. Oya, ubwenge mvaho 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 mvaho. क्या हुआ? Bigenze bite? Va hano ugende mu mahoro. Umukobwa yaratangiye yagiye gucira umugabo we nta n'umunsi urashira akoze ubukwe. Va hano ugende huye n'umu ex we. Va hano ugende. Turashize. Umugabo arapakira. Yo. Umusore asohoka mu cyumba. Wa mukobwa w'inshuti arabona he? Urasa wa ex usohotse mu cyumba cya bosi. Uyu yarabibonye arumirwa. Umukobwa yashize nk'umunsi umwe akoze ubukwe. Hano arabafasha ubwato. Ni David. David ngo agiye kureba ngo ubwato bwa Inti. Abaze Inti niba nta kintu yibuka kuri rya joro. Dogs पर भी देखते हैं captain. Yo. Komeza imbere. बस इतनी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो कहना प्यार से कहना। प्यार से। Wambere umuntu mwiza. मुश्किल होगा। Ndi umuntu mwiza ndabizi. दिक्कत यह है कि मेरी सबसे प्राइवेट मेरी सबसे इंटीमेट चीजों का तमाशा बनाकर रखा। Wasuzuguye ikintu cy'ibanga kurusha ibindi nigeze nkubwira मेहनती cyane nakoranye nawe. मेरी लाइफ में ना मुझे कई लोगों ने Ubuzima bwanjye bwose narabaye cyane, तो सबको पीछे छोड़ दिया। ariko niwe muntu wambabaje kurusha abandi. Media. Nta muntu wigeze ubeshya nk'uko wambeshya, niyo mpamvu naje kukureba. इसलिए हम दोनों यहाँ पर हैं ताकि Niyo mpamvu turi kumwe hano, हम बात कर सकें, समझ सकें। kugira ngo tuganire, tubikemure, और ubwire uko niyumva, usabe imbabazi. देखो, इतना टाइम तो नहीं तुम्हें नहीं नहीं Iki kiganiro twari tugikwiriye njye nawe kukiganira. नहीं दे सकती। Njye nta kiganiro nkwiriye kuganira nawe, बस nta na kimwe. सब कुछ तो छीन चुका है तुम मुझसे, मेरी फैमिली से। हाँ। Nkurikije ubuzima ubayeho, famille yanjye wayibye byinshi pe. कह रही हूँ। Uravuga ukuri. मैं ऐसे ऐसे बिल्कुल नहीं जी Ariko ntabwo nakifashe ko kuriya byakagenze. क्योंकि सब Kumbabarira. Plan नहीं था, पर फिर भी तुमसे प्यार हो गया। Ubwo nazaga bimeze nk'imikino cyane nishyuwe, Alright. byaje kugira ngo ngenda gukunda. Bose- Iby'amafaranga so yari yanyishyuye n'ibindi byose byaje nyuma, ariko njye nanakwikunda. करती हूँ Angela. Ngenda gukunda, Angela. ओ हिंदी फिर ये Inti, अगर मुझसे इतना ही सच्चा प्यार है तो nimba unkunda, mbwira ikintu kimwe. क्या ये बात सच है कि उसकी हत्या से पहले तू आज Mbwira, mbere ko Adrian apfa mwari mukiryamana? Wumve, Adrian musaza wanjye atarapfa. Tuba. Ninde wabikubwiye? Mbwira. हाँ। Ni yego cyangwa oya? Musaza wanjye atarapfa mwari mukiryamana, mwari mukivugana se ahubwo? उसने मरने से पहले तुझे कुछ बताया? Ese mbere yuko apfa hari ikintu yaba yarakubwiye? Yarabaza. Shit. Sike yaracecetse, yikangamo. Itaracecetse, yikangamo. क्या? Iki se? तूने उसे मारा? Wowe wishe Adrian musaza wanjye. मेरे भाई को मारा Wishe musaza wanjye, Inti. और फिर तूने Urangije फिर तूने क्रिस्टोबाल को भी मार डाला, पर urangije na Christopher uramwica kubera ko atagukundaga, niyo mpamvu wamwishe. नहीं यार, Mana yanjye. कैसे लगा कि वो तुझे भी मिलेगा इंती तू तो हर Wapfaga utarinde umuntu wagufata nkaho wiseringa ngukunde muri bana babiri, Christopher na Adrian, kandi urinda iciriritse. Client नहीं थी Angela. Angela we ntabwo uri umukiriya wanjye ngo unyite indaya. उठा भी है। Usibye no kuba indaya rero umubeshya, abona ubwato bwa David buraje. ये अफसोस है Kwicuza रहेगा। kuba narigeze menyana nawe, nzanabyicuza ubuzima bwanjye bwose. Umugore yakundanye n'agahungu akajya karyamana nawe, ari agatinganyi, kakaryamana na musaza we, kakaryamana na fiance wa musaza we, kanishyuwe noneho na papa w'umukobwa kugira ngo kangize ubuzima bwabo. तो तुम यहाँ Igice cya mbere mwarakibonye. से Camilla के Mwe ko wihishe, बात करनी है। tuje kubaza ibibazo byerekeranye na Kamila. उसके साथ क्या किया? Kamila wamukoze iki? मुझे पता नहीं तुम क्या कह रहे हो। Ibyo muvuga nabyo nzi. मैं बस कमीला से 5 मिनट के लिए मिला। Cya joro nahuye na Kamila iminota nk'itanu, turavugana ku bwato. तुमने ना कुछ देखा ना कुछ सुना। Nta kintu wabonye cyangwa ngo ugire icyo wumva? Hey, hey. Maze gutandukana n'inti बाहर निकलो, बोट के बाहर निकलो। kuva mupfire mu bwato baramunika. अपने शान को कहो मुझे छोड़े। None kuri nama ya muri kure ku ruzinga. नहीं चाहा तो हम भी Ibibazo nshaka. ये कदम नहीं। Cyatwe ibibazo dushaka mupfire mu bwato. मैं कि मेरी वाइफ पर हमला किसने? Ndashaka kumenya ninde watatse umugore wanjye rya joro bucya ubukwe. Hano to- Umugore we hari uwaje aramwataka, Tibet. akabuka ari kwa muganga. कुछ नहीं, मैंने कुछ किया है इस बात Njye nta kintu na kimwe mfite cyo gukora kimwe umugore wanjye yaje kunde bahitegera. ये सारी प्रॉब्लम शुरू हुई है। Ibibazo byose byatangiye ubwato bwa munsi buze. यही प्रॉपर्टी है और Ubu bwato ni ubwanjye यहाँ पर नहीं। bwite, mujyana aho nshaka. अपनी तशरीफ Bayi, mumvire mu bwato. नहीं समझ रहा। Zoro zoro. अभी तो हम जा रहे हैं। Reka tukwizere, reka tukwizere. Umugabo David ari kugerageza kumenya ninde wamushimutiye umugore ubundi. Muri buki uko biba, Kamera hari uwaje aramuho muturuka inyuma, aramushimuta, amuhumekesha ibintu bimeze nk'ibiyobyabwenge. साले दिए देंगे। Ibigoryi gusa, abaha urutoki, baye baye. वो एक्स जो उसका एक्स नहीं भी है और जिसे पुलिस से बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था, ये वही है? Uriya musheri wa Adrian utashaka kutuvugisha, Esmeralda में था। kumbe yari yasuye wa mudugudu Riviera Esmeralda, za mudugudu wa Riviera Esmeralda. Barabimenye kari agasore kari kahaje Adrian mbere yuko apfa. Thank you Cristobal के पास। Arushaho kureba kandi ari kumwe muri papa wa Cristobal, papa wa Cristobal. Wibuke mama wa Cristobal ni nawe mama w'uyu mukobwa uje yaciye inyuma papa we, nibwo yagiye kubyara Cristobal mu gasozi. Yo. Umeze ute? तुम कैसी हो? Date cancel की क्या? Gahunda wari ufite yo kujya guhura n'umusheri se wayihinduye? ये सोच रही हूँ कि Oya, natekerezaga abantu abatuye mu mudugudu. जाऊंगी तो थोड़ा ध्यान भटका। Numvaga nasohoka nkajya kugira icyo ntekereza hanze. Adrian ने ही तुमसे कहा था ना Tinder join Ndabizi Adrian atarafuna kugira inama yo kujya kurera urubuga bita Tinder ngo wahurira n'umukunzi. करो। I hope तुम्हें वहाँ Nimba uwo mukunzi uramubonye rero, genda musohokane muganire, ntaribi. जाकर देखते। Sinzi. पर अपना ख्याल रखना। Gusa wirinde. अपनी लाइव लोकेशन भी। Yohereze location z'ahantu uri, nambwire nimba mwahuye byose, ujye ukomeza umenyeshe abantu babaye babi. मैं जागी रही हूँ, कुछ हो तो कॉल करना। Nunyenera ndaba mpari. Sawa. Hari uwo bari kwandikira ngo witwa Matiyo, Matayo ni umukecuru. हाँ, तुम यहाँ Dore umwana we mukuru ari ku mukecuru ngo yashatse umusore, bahurira ku rubuga rwitwa Tinder ngo bagiye guhura. Abakecuru bari gusasa nabi muri iyi minsi. Office वालों के लिए इतना तैयार क्यों है? Mama, kwambaye neza ugiye guhura nande? मेरी तो ड्रेस भी Iyi kanzu yamaze igihe nayambara, navuze ntiwayambara nkahitamo nkareba. बहुत बढ़िया लग रही है, so enjoy. Asa neza. रही हूँ। Urayikunze cyane. Uyu ni umuhungu we. Mama agiye guhura ngo n'umugabo bahuriye ku rubuga, urubuga ngo ruhuza abantu bagateretana. Ndi kurwumva muri filime ngo rwitwa Tinder, njye ntabwo mba nduzi imbuga mbaho. Wajya kuri Instagram ukamfollowinga, banyita Rocky Kimomo. पूरा हक था। पर इतने Cristobal yarakwiye kumenya ukuri kubera iki nyuma y'imyaka yose. नहीं था। Umuhungu wanjye ntabwo yari umutinganyi Cristobal, Eh, bhai Samir. ariko umunsi aza muri uyu mujyi Cartagena बदल गया। yagarutse yarahindutse, yarabaye umutinganyi. से मिला। Ubundi rero yahuye n'umukobwa bita Tatiana. Bosque, wese. Tatiana bendaga gukora ubukwe, से दूर जाना चाहता था। ariko ubuzima bwe bwangijwe na musaza we Adrian ngo batangiye gukundana kandi bose ari abagabo. शादी थी, उन्हें एक दूसरे से प्यार था। वो 3 हफ्तों में तातियाना से शादी करने वाला था। Umuhungu wanjye Cristobal yari agiye gushyingirana na Tatiana. मैं एड्रियन से बात की और देखो अब क्या हो गया। None agira na Adrian niho byamugejeje, nawe yapfuye Cristobal. आप इल्जाम लगा रहे हैं। Ese tugiye gutangira kwitana ba mwana? 30 साल पहले अगर आप मेरे पेरेंट्स के बीच नहीं आए Iyo utaza gusenya urugo rwa mama wanjye imyaka 30 ishize, दूर की बात है। ibi byose ntabwo byari kuba bikuba. तुम्हारी माँ मुझसे प्रेग्नेंट नहीं Mama wawe yanamutera inda, तो किसी और से हो जाए। yari no kwitabwa n'undi uwo ari we wese, niko nyoko yari ateye. Abi cyane. Nyoko yaryamanaga n'uwabonye wese. है, आप जानते हैं ना? Uri kumbwira wibuka ko napfushije umuntu? Ya, muri bari Ntabwo nakomeza kwihanganira kano gasuzuguro uri kunyereka, gusuzugura famille yanjye. Carolina तुम्हारे पिता को छोड़कर आई। Mama wawe Carolina yataye papa wawe kuko atarakimukunda, Sobanura reka. araza amutera inda twita Cristobal, agira ngo abikoreshe nk'urwitwazo rwo kwanga so. Mutabyo. Hashize amezi 6 tubana nanjye, yaransize aragenda, Dore icyo. agaruka kubana na so bitewe n'uko yishinjaga icyaha ko yataye abana. क्यों नहीं खुशी से? Rebe, umusaza uri hano ati nyoko yanamutera inda rwose ari no kuzayiterwa n'izindi nzererezi zose zibonetse, yaryamanaga n'uwabonye wese. Iyi. Good morning. Mwaramutse, mwaramutse. Ababyeyi nabo bajya basarana abasore ngo wadutereye umwana inda, ariko mu by'ukuri umusore yakwibuka igisubizo nk'iki ngiki yavuze, ni ukuri niko biba bimeze. हमारा काम जारी है, प्लीज अंदर आइए। Ni karibu, ni karibu, polisi baje kumureba. Urebe, हम binjira hano. पूछना है क्या आप किसी Twashaka kubaza niba uri umugabo umuzi amwita Inti, aramuzi, bararyamanaga. Inti uramuzi? ये तो मिल प्लेसरस में काम करता था। Yego, yakoraga mu kabari ka Adrian by'igihe gitonya। आपको इस पर शक है? Nawe bari kumukora iperereza। Cristobal की हत्या से पहले इन तीन Yego, uyu mugabo turi gushaka kumukora ibyerekeranye n'urupfu rwa Cristobal। आपका suspect? शुरुआत के 24 घंटों में हमें सभी पर शक होता है। Nawe muramukeka se? Iyo ikirego aribwo kigitangira, umuntu yapfuye, abantu bose tuba tubakeka। की जान ली है। Urakeka inti yaba ari wishe umusaza wanjye? Dancer se- Wa mukobwa wo mu maso Seredi Velvet bari kuvuga Kamira। File se logo- Uriya mwabonye ko Tinder Ikijyanye- yakoreshejwe ihura n'abantu benshi bagapfa। Jaldi- Rero mwakagombye guheraho। Sorry. Madari kakwirukira ku mwanzuro tutarakora iperereza. Biri gushaka kugaragaza ko yita atari we wakoze icyaha, ahubwo umuntu bagafunze bakagenzeho ari uriya mukobwa Kamira. Gusa Kamira byose byabaye afite ubukwe, yibereye mu bukwe, twarabibonye. Barakwereka Kamira yaje hano na mama we। हाँ मेरी बच्ची। Umwana wanjye। मैं यहाँ रुकना चाहती हूँ सच में, पर तुम तो जानती हो नहीं रुक सकती। Nakifuje kuguma hano ikindi gihe, ariko sibishoboka। आप मेरे Sawa mama। उतना ही मेरे लिए काफी है। Ahubwo ndanagushimira ko ubashe kuza। मांग सकती हूँ? ओ मेरी बच्ची। Ni mama we। David। David। मेरी बेटी का अच्छे से ख्याल। Umukobwa wanjye uzamwiteho। मैं चेक करती रहूँ। Nzaba mbacunga, oya, nzamwitaho, nzamwitaho। ये भी आप ही का घर है? ओह मेरा बच्चा। Yeah. रिया, आप बात करो, मैं चेक इन करके आता Urabizi, reka njye ku murongo mbe ngufatiye umurongo। मेरी बच्ची, David Umugabo wawe David uzamwitaho, umwana wanjye। वो अच्छा लड़का है। Umugabo wawe afite byose। Sahe, tumari- Umugabo wawe arakuzi, arakubaha, aguha agaciro, aragukunda। एक बात का ध्यान रखना। Ibishuko bya Satani byose ujye ubigendera kure, ubikwepe, wirinde। तुम जानती हो ना मैं Icyo mvuga uracyumva. Uyu mwana w'umukobwa, nubwo yakoze ubukwe n'uyu mugabo, nk'uko mama ari kumubwira atarakubaha, ariko uyu mukobwa uratekereza umu ex we bakundanaga mbere yaryamye niwe arota n'ibiki. Niyo mpamvu mumubwira ati wirinde ibishuko bya Satani. Satani niwe ubasubiza rega mu ba ex banyu kugira ngo mutubaka musenye. Hi. Njyewe nta mu ex ngira. Umuntu uzakubwira ko twakundanye, umuntu azaba akubeshya. Ariko uyu mwaka ngiye gushaka chérie, nababwiye njye ntabwo kandi iyo ngiye gutereta mvugana n'abakobwa ya nca ku babyeyi, ababyeyi bakazana kandidatire, bakanyereka ko bareze neza, tukajya mu biciro by'inka, ubundi bakampa umukobwa wabo tukigendera. Ubwo navuga n'iki n'abana? Akareka, ntabwo navugana n'umukobwa, mvugana na nyina na se. Umuco wa kera ubundi niko byakorwaga. Ibintu byo kujya kuvugana n'abakobwa sinzi aho mwe mwabikuye, ngo muhera muta umuco. Uyu mukobwa wawe, uyu mukecuru nawe yaje guhura n'umusore bajyaga baganira weho Matayo, bajyaga bahurira ku rubuga rwitwa Tinder batarahura baganira kanyuma na nyuma। तो लगा हम कभी मिल ही नहीं पाएंगे। Ntabwo nari nzi ko uyu munsi ndi bukubone kubera icyo तुम इतनी जल्दी हार मान लेते हो? Usa nkaho utari ukifitiye icyizere. Ni umuhungu bahuye bajyaga baganira ku rubuga rwitwa ngo Tinder। जीतते चले गए, उतना ही ज्यादा तुमसे मिलने के लिए बेकरार हूँ। Uko iminsi yicumaga tuganira kuri ruriya rubuga, nifuza kuzahura nawe। अंदर चले, मैं table Ahari hari meza nari nafashe, twajya kuganira. Huye n'umusore, so nanjye nzajye ku rubuga? Oya। तुमसे एक बात कहना चाहूंगा। Hari ikintu nshaka kubwira vuba। बहुत खुश हूँ। Ndishimye cyane। Sir सोचता था हम कैसे मिलेंगे। Ntabwo wakwibaza inshuro nifuje guhura nawe। और सच कहूँ, मैंने Abakecuru ba mama wanyu bibereye kuri za mbuga za Tinder, nanjye ndishimye ahuye n'agasore. Tuvira tugaruke hano. Urebye Kamira, abona Kamira yakoze ubukwe we na David, arumirwa। तुम यहाँ एक ही चीज कर Yatangiye kwibuka amubwira ati waje ufite intego imwe, kunyakiriza umuryango wari muri season ya mbere। Achieve भी कर लिया। Wabigezeho utanavunitse cyane। कि मैं यहाँ We ntabwo uzi impamvu ndi hano। तुम्हारे लिए तो अच्छा है ना, अब तुम बिना झूठ बोले मेरे पति के साथ Icyiza kirimo nuko ushobora kuryamana n'umugabo wanjye bitanasabye kumubeshya। होगी Yagukunze। ना गिरोगी। Mubwira ugiye gukurikizaho iki? पैसे ऐंठना चाहोगी? Ukeneye amafaranga, twembi turi abagore। मैं तुम्हारा दिल तोड़ने नहीं आई हूँ। Ntabwo ngiye mfite gahunda yo kukubabaza। GHB, cocaine और scope GHB, kokayine n'ibindi biyobyabwenge byinshi। हाँ उन्होंने Scopolamine। Test किए हैं और इसमें कोई डाउट नहीं है। Ibyo ni byo biyobyabwenge basanze mu maraso ya Adrian wapfuye। इससे पहले drugs Ndetse na Cristobal wapfuye, ibyo biyobyabwenge bamusanze mu maraso। Roman पर अटैक हुआ था और ऑक्सीकोडोन एड्रियन ने लिया था। नहीं ना उसने लिया, ना ही मौका वारदात। Ibyo byose nabyo basanze aho abantu bapfiriye। और वो जो DNA report देने वाले थे, उसका Za DNA wari ugiye kureba se mwazizanye? हाँ, तीनों बॉडी एक सी है, तीनों क्लीन है और तीनों की कलाई पर बांधने के निशान मिले हैं। तीन हत्याएं होती हैं और तीनों की कलाई Abantu batatu barapfuye, bose bicwa mu buryo bumwe। Adrian के चेहरे पर मास्क चढ़ा हुआ था, right? कहीं ये किसी का Adrian ubuce yapfuye yambaye mask mu maso, buriya ntibitangaje ra? करके फिर मार डाला। Bivuze ngo barabanza bagasukura ino mirambo, barangiza bakayica। सोचने वाली बात है कि पिछले 48 घंटों Mu masaha 48 hapfuye abantu batatu, के तीनों मर्द हैं, kandi bose bari abagabo, attack से मरे हैं। bose ngo bishwe n'umutima, करने के बाद kandi bose bapfuye babanje gukora imibonano mpuzabitsina। एक ही कॉमन बात है, Tinder. Kandi bose ikibahuza ni urubuga rwa Tinder bahuriraho abakundana bashakira aba chérie। जो पूल के पास मिले फिंगरप्रिंट से match Uwapfuye Cristobal twamusanze, कोशिश की। twasanze mu mubiri we जी, उसका criminal record hari DNA mu nzara ze, supplier था। ndetse izo DNA tuzipimye dusanga ni iz'uyu muntu। की कमी थी। Inti bisa nkaho yari yahuye na Cristobal mbere y'uko apfa. Turashize. Inti yari yahuye na Cristobal kubera tugaragara abantu babiri ngo bari mu rukundo, ngo bashimanye, bahuriye kuri rwa rubuga rwitwa Tinder। जाना चाहेगी तो उस वक्त मैं उसे कैसे रोकूंगा? Oh, Mateo, Mateo. ये तुम्हारी जिंदगी की पहली blind. Ntabwo ari ubwa mbere ngiye muhuye n'umuntu gutya। Date पहली हो या नहीं, ये date Ntabwo ari ubwa mbere muhuye n'umukobwa, ariko ni ubwa mbere muhuye n'umuntu mwumva ntibisanzwe। मतलब हम पहली बार मिल रहे हैं। Nibwo tugihura। लग रहा है जैसे हमेशा से। Ariko ndi kumva tumeze nkaho tumaze igihe kinini tuziranye। हम हर दिन कम से कम 4 घंटों तक। Buriya si ukubera twagiye tuvugana buri munsi, buri munsi। मुझे पता है, 4 महीनों से कर रहे हैं। Amezi 3 ashize tuganira, byibura twavuganaga isaha buri munsi। नहीं पता चली। ऐसा क्या हुआ? Sustainable architecture में मुझे मेरी मास्टर्स डिग्री मिल चुकी है और मैं Uyu musore atangira kumubwira ibyo yize, afite impamyabumenyi ya masters mu byerekeranye n'ubwubatsi n'iki. Umusore baraseka, baranywamo, ariko bari umva mutwongere ka Skol Malt, Skol Malt। हाल Hortensia. Bite Hortensia? मैं तुमसे मिलने के लिए। Hari umugore ugutegereje. Wigeze nasanga Angela yaje kumureba. Uyu niwe musenyeye urugo, umumansuzi kuva Las Vegas, kuva mu gihugu cya Uganda avayo। नई दुल्हन को शादी मुबारक। Félicitations, félicitations. मुझे बहुत अफसोस है एड्रियन और Angela, mbari ku by'urupfu rwa Adrian musaza wawe ndetse na Cristobal। सच में हाँ। Kandi ndakomeje koko। ये तुम कह रहे हो? मतलब तुम वैसी औरत हो। Tuganire umugore ku mugore. सच कहती है तो मेरी आंख Ndeba mu maso, umbwize ukuri. गुनाह कबूल करो। Amakosa wakoze uyemere, ntumbeshye. मैं उसकी जान नहीं। Niweho wishe musaza wanjye Adrian. हमें Mbwira, बर्बाद करने के लिए ninde wakwishyuye kuri iyi nshuro ngo twangirize ubuzima? किसी ने नहीं। Nta n'umwe. मैंने अपना सारा कर्ज चुका दिया है। Njyewe amadeni nari ndimo narayishyuye. रास्ता रखना है ना मिगेल से और ना ही किसी। Ntabwo ngishaka kumenya ibyawe n'umugabo wawe Miguel. पैसा चुका दिया है। Urumva wenga ibyabaye byararangiye cyane. मेरे पास सब कुछ है। Hano urumva ufite buri kimwe. के साथ सोकर Wasambanye n'umugabo wanjye, Barbaye. wangije umuryango wanjye, पापा से पैसे watwaye amafaranga ya papa wanjye. Fan club तक खरीद लिया। Amafaranga wakuye kuri papa wanjye yagufasha no kugura ibintu byinshi birenze. सबसे बड़ी कीमत मैंने चुकाई है। Ariko njye nishyuye igiciro kirenzeho. नहीं लगा सकती ये jail. Uzi igiciro nishyuye kari ukujya muri gereza nkamaramo Ubi बच्चों से amezi 18 n'abana banjye. तुम जेल क्यों गई थी? क्योंकि तुम कुछ तो किया था। Ese wibagiwe ibyabaye? अगर तुम सच में चाहती हो कि हम तुम्हारे भाई के कातिल को ढूंढ Nubona umuntu wishe musaza wawe uzambwire, dufatanye kumushaka. मैं नहीं आता तुम अब तक यहाँ क्यों हो। Sinzi impamvu naje hano. सकती थी ना। Kuki utabuze ngo ukinde? जो कुछ भी हुआ। Byibura ujya kure cyane, abantu bose bibagirwa ibyabaye, ntabwo wabikora? मुझे लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता Angela. Ubu ntabwo nyitaye ku byo abandi bantu batekereza, Angela. भूल गई थी तुम्हारी कोई इज्जत तो थी ही। Cyane, umuntu nkawe utarigeze ugira izina ryiza, नहीं पड़ता तुम्हें। ntabwo wakwita n'ubundi guhomba izina ryiza utarigeze urigira. Mila. Reka nkubwire ikintu kimwe, yahoze ari ninja. नई चाल है हमें ब्लैकमेल करने की। Ubundi abantu nkamwe iteka Loka- muhora mukoresha abantu nkatwe mudufatirana mu nyungu zanyu, Angela. तुम चाहो तो आकर तमाशा कर सकती हो। Uzane turama zawe zose nuko ubishaka, Nawe kabine inkuru. ariko hari ikintu ntazibagirwa. Ande niki- Ntabwo nzibagirwa ko wagerageje kunyica. हम लोग इस बात में सहमत। Rero unyitondere, nshobora kugutungura habuze gato ngo abice mu gice season ya mbere tuyisoza. कोई problem है क्या? Hari icyo waba ukeneye, my love? Thank you. Bimeze sawa, chérie. Bari hano. मुझे नहीं लगता अब बोलने के लिए कुछ बचा है। Ndakeka nta kindi tugifite hano cyo gukora. Uramuke, uramuke. तुम चाहती तो सच बता सकती थी। Wakabaye warambwiye ukuri. क्यों नहीं बताया? Ariko ntiwari kubishobora. मैंने कभी झूठ नहीं कहा। Ntabwo nigeze nkubeshya. कभी भी नहीं ना। तुमने मेरे पति के साथ सेक्स किया है, ये भी सच ही है। Kubera ko gusambana n'umugabo wanjye atari ukumbeshya, warambeshya. Abantu bari hano hari ubwato bwaje, ni ku mwaro, ni ahantu hari akabari kabo. अपनी बोट लगा लो, इसके भी पैसे चार्ज करोगे मेरे डॉग पर? We parike hano cyabiranze bakwishyura. कौन सा criminal है? Yaje. उसके अंदर तुम घुस आए थे, भूल गए क्या? तुम्हारी शिकायत करूंगा, तुम देख लेना। Baby. Wanyatatse kare ku bwato bwanjye, nanakurega kuri polisi. Yaje guserera bakira ngo hari abandi baje, hari abandi baje kumena ubwato bwa polisi. अब आपको क्या चाहिए? कैसे हैं आप दोनों? Murashaka iki? तुम्हारा हनीमून तो बर्बाद कर ही चुके हो, अब क्या? Mwatwangirisha ni muri mwatumye tutava mu gihugu ngo tujye muri honeymoon. आपको अपनी trip cancel करनी पड़ी, पर यकीन मानिए हमें आपकी मदद चाहिए। Mutwihagarike kuba honeymoon yanyu itarabaye, ariko twagira ngo mudufashe muri iperereza. Rema. Niyo bita interview drama. को हमसे बात करने में इंटरेस्ट नहीं था इसलिए। Ndabizi uri umusore utinya amategeko, ariko dufite icyangombwa cyo kugusaka. Turashaka gusaka ubwato bwawe. Igiti bamuketse, babonye kamera ko zamufashe umunsi yari yaje muri ya midugudu bita Esmeralda, Riviera Esmeralda. सभी drawer अच्छे Umunsi uriya musore yapfiriye bahoze bakundana. से, इसे भी देखो। Christopher ndetse na Adrian baza gusaka ubwato bwe. मामा, आप आ गई? Mama, ni wowe? Mwana ya Jean. कैसी है? Papa, kumbe ni Miguel. कैसी हो मेरी जान, मेरा दिल? Ya muzehe n'umwana. देखो तो कितनी बड़ी हो गई। Mwana wanjye, warakuze. तो बहुत मिस किया। Nari gukumbuye. बहुत मिस किया। Nanjye nari gukumbuye. बच्ची। Urasa neza. छोड़ो उसे। Murekure mva musaza we yanga papa we kuva kera, ukekeka mutegana amakamera. Mwana wanjye, ndakwiyamye, urakurikirana Lucas. क्या? Iki? ये हमारे पापा। Uyu ni papa wacu. Muzehe yagiye akora amakosa menshi, umwana yaramwiboneye. Yabashe kumusaka mu bwato bwe, barebye no mu bwato hari agapfunyika bahabonye. Barebye agapfunyika karimo, ubona harimo inshinge n'ibintu by'ibiyobyabwenge, kandi abantu bamaze iminsi bapfa bose bagiye bapfa babanje gufatwa guterwa ibiyobyabwenge cyangwa se mu mubiri wabo bagasangamo ibiyobyabwenge. तुम्हारा बैग है? Ibi ni ibyawe? है इसमें। Ibiki? Mean और बुरुन डांगा। Ibiyobyabwenge bavuga amoko yabyo ni ibiyobyabwenge by'ubwoko butatu. मुझे नहीं पता ये कहाँ। Njye nta biyobyabwenge njya nkoresha. Mister Inti Valderrama. Inti Valderrama, किया जाता है। urafunzwe Ferrer और kubwo gushinjwa kwica Adrian Ferrer Yaro. na Cristobal Baraboa. Urafunzwe, umutware turashize. फंसाया जा रहा है, तुम जानती हो उसके पीछे कौन है? Bino ni agatego baneze, barambishyira baturori. Namwe muze tujyane. Baramufunze, yiti akekwa ko ari wishe Cristobal. Ese ko ari wamwishe? Ndaje turebe n'izindi episode zibura ni ku gasobanuye films.com.